uri kubone ariko ndanatosha pretela pola la tosele kubone trosavabo ariko ta la bonefo imana la boneto ta zala profa Rereto shala trasalangalawa shanga bonetusa emenere amo telekuta sava emene trasa atinene akuzava trafo atinene boneto salavala amena atine kasita la bone atine mwumve Urika la langa shalabo eretrestela la bonefo atine kula la talakuta Imana waneta salabo ila nabone fonta la bone atisava amena inavugana na mwana fonta la trosava labo inavugana na monele to shabo amena ine kula la trosava harabane fonta kuta ine amena alala zava arakutasi ame inakuta iramgiye ngonele to shelelele ashala to sava atibene data to la bana faneto zenetra sava ati kini gihe cyo kwezwa pesa peto tashalalanga shabone tresalalabo ngo kini gihe cyo kwafato shala tasava ngo kini gihe cyo kwezwa turi mu mwaka wo kwezwa niko Imana ivuze Rarato shalalanga tasava ati nalabone fontra salakuta ati yemwe perere tota shala tosava menene tu shalangalabo ati nimwezwe rorere tota kuta zere trofalana tu shalangabone fo ati tokatisa ati nebrofala tota shabo Atuwiteka bone watasibo ataravuze ngo yemwe kuki mutari kwezwa menezolabo ngo igitumye musinzira n'igiki rotrofala la totashalangabo menetra sava Uiteka kavugana namwe nemone fo ngo buri muntu wese niyongera fontakalabo yongera afata igihe cyo gusenga yongere pone yongera senge yezwe Rote tashalato sava ati dore ndi kweza prefoto toyada foto katikala halala to shalangalabo ati ne wata sava labo ati dore ndavuze bone fonta kashine tasava ati nimwongere newa ati mubata la tala trafane kuta ati nimwongere fote kuta la tasava ati nimwongere musabu bwihisho No, tone tota shala bonefon notre sala kuta salabo atina amonefon ati dore nzarira te yebo potasile kuta sala trafalabo ati dore la ati dore wasenga garimwe niyongera senge prefon ati dore nimwongera ibyo by'amasengesho ati kuko amazi nago ta sala nga shala la trasafa mukaye prefotarala ati kituma musindiriye n'iki tidore nzarira teye no kwatalawa ati ndabirahiye tala tasivo ati do safalala ati do boleto te shalango ati dore sava ati dore nzarira teye bene sava ati selewa ati kunaniwe gusenga pofa ati nayo umunsi umwe atayimisiro bizayasenga kandi neta sava arayaga hato petota zeta jolele tota retrafa sava amene tota kuzala trasava ati dosava atadara marira boneta la ati dora marira yeta la bonefo ati sava ati yemwe babyeyi menefo ati babadamu mene vonetosa ati dosava labo ati ndavugana namwe ngo nimunyumve yemwe bantu babyaye emenetro la tasalabo ati nimwongere ibihe by'amasengero la zana trafane kuta ati nimwongere mu ntawane sava ati nimwongere mu ntabaze ndabatabara peto shalangalabo enezene trafalangalawa ati ni afon mvuganye n'abadamu batasava babyaye nibo talala tasa ati nimwongere munyegere ati kandi murere cyane Shese fala alala abo ati musengera abana mwapfa prefo tolele tasava ati kandi namwe mwezwe
emene tuta ati buri muntu wese ati yongere yininire ati nefo ati namalawa ati namwe mwasayishije ati mwongere musabe imbabazi musenge ati sava lala tola ati kugira ngo nze mbane ntawe mene la afon ati mbamenera amakuru je sava la bonne fonte kalala tasivo ati nduwiteka ati mvuganye namwe badamu ngo nimwongere ibihe by'amasengesho murire musabira lawa tasafa ati musengera urubyaro rwanyu ati niko Imana ivuze ati nduwiteka ati nawa tasava ati manukiwe katika la talabone fo ati ndamanutse bafan ati kandi nta muntu uransubiza inyuma ndimanukiye kuko nduwiteka ati kandi nta muntu uransubiza rwose tasana la bonne fo ati na abone ati nefo ame ati nkavugana n'abanyamasengesho ngo nimwunyumva re tasala ngalawa ati nimwongere musenge bana banje ati newa abone tasine kuta ati kugira ngo fote kale bonne fo ati nongere mbakenyeze ati kandi ne trasavalebo ati nongere fata kalabo ati nongere mvugane namwe po fatasile la bonne fote kala la ati safa ati ne amo ati niko mvuganye namwe ati kandi kiruta byose ati mukomeze musengere n'abagenzi banyu ati niko mvuga retota ati sava ati kuko nduwiteka ati kandi nefone wa ati dore uyu mwaka ati mugiye kubona ibintu bidasanzwe peto lala toshalanga ati dore mubonye impinduka bone ati cyane hehe ati mu matorero yewe nawa tasala langa la shalanga ati dore fote kulabo ati dore mpanda hatala ati impinduka nyinshi mu matorero ati ndimana kandi ndacyakurita peto ta lala ati sava newa ati halawa newa ati hari abantu ngisava nebo ati ngiye kubonana nabo mu matorero emene tota fantela ame atabatari kunkorera neza ati naho nagenda cyahari rene lava ati njavanewa ati nja kufanewa ame ati nduwiteka ati hari ibyo nje gukora kandi ati mugiye kumbona uyu mwaka niko Imana ivuze peto shalabo ati sava ati buri muntu wese ati nabe mu mwanya umwe ati kandi abe maso kuko kuza bwo ndaze kandi sindasubirayo amen turongera ivugane nawe irongera guhande masezerano mashasha ngaho ca bugufi rero dusengana Imana kandi tuzi ko Imana ari umutunzi w'imbabazi kandi yiteguye kutugirira neza murakoze Mana yera kandi ugakiranuka tugushimiye ko utubwiye ngo dore noneho mbahaye ubutware ahari mu minsi yashize harimo abantu batari bagifite ubutware kubera ibintu baciyemo ariko none utarara bone kutakatasa emenevo ala anetra salala bone aleluya uduhaye trasala kuta amena none uduhaye ubutware ndetse n'ubushobozi ubwo bushobozi uduhe kububyaza umusaruro ubwo bushobozi uduhe kubukoresha uko ubuduhaye Yesu haleluya amena reka buri muntu wese urimo urasenga muri aya masaha wari waragabanyukiwe mu bihe by'amasengesho umuhubwo butware ndetse n'ubushobozi Yesu we henene tota hashangala la bonne fantasile bon hala travale bonne toshala bon votre sava alleluia uri kuta kubw'ijambo ry'Imana mukomeje gukunda kandi n'ukuri umuhate wanyu ntabwo ari ubusa ku mwami ni mama Joshua ugarutse abasuhuza tujye gusoma ijambo riri muri Luka ibice 10 umurongo wa 19 haranditse ngo dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga z'umwanzi zose kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose amena nakuzaniye ijambo rivuga ngo Imana iguhaye izindi mbaraga kandi Imana iguhaye ubutware ijambo ry'Imana riratubwiye ngo noneho mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka ndetse na scorpion Imana iduhana umugisha iri jambo narikunze cyane mwene data wowe uri kundeba nagira ngo Imana ikwambike imbaraga zo gukandagira inzoka
ndetse rawa na sikorupiyo, imbaraga zose ziba zarahagurukiye kukurwanya. Nagira ngo ngutangarize ngo Imana noneho iduhaye ubutware bwo guhangana n'abadayimoni. Abadayimoni bamaze iminsi bararindagije abantu, abadayimoni bamaze iminsi baramenyereye ubwoko bw'Imana, ariko twumvishe ijambo ryiza ry'ubuhanuzi buturutse ku ijambo ry'Uwiteka rivuze ngo Imana iduhaye noneho ubutware. Ngaho wowe uri kundeba, akira ubutware, akira n'ubundi bushobozi. Imana iguhaye ubushobozi bwo gukandagira inzoka, Imana iguhaye ubushobozi bwo gukandagira sikorupiyo. Imana ihimbazwe. Iri jambo riranejeje cyane ngo kandi ngo n'ikintu cyose, nta kintu kizagira ikintu kibatwara rwose, kubera ko Imana iduhaye izindi mbaraga. Imana iduhaye imbaraga z'umwuka wera, Imana iduhaye imbaraga zo kurwana n'abadayimoni baturwanya, Imana iduhaye imbaraga zo gukandagira imbaraga z'abarozi. Wowe mwene data umaze igihe kinini ufite ubwoba, uvuga ati Imana yanjye uyu murozi duturanye noneho azanyica, nkuzaniye amakuru atangaje, nkuzaniye amakuru akomeye aturutse ku Uwiteka. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo noneho iduhaye imbaraga. Akira imbaraga za nawana talala watasi enetra safarabo, akira nhele wata, akira imbaraga la talekuta ereta sava. Akira imbaraga z'Imana, akira imbaraga ziruta izindi, akira imbaraga ziruta izavanawa, achatakuta. Haleluya. Njyewe nene wabone fontasa, ndakubwiye ngo ni wakira imbaraga. Imana ihimbazwe. Umaze iminsi ugeragezwa, umaze iminsi urwana urugamba rukomeye, ariko nagira ngo nguhe amakuru yizewe mama, ngo ni wakira imbaraga z'Imana. Izi mbaraga zikandagira iza Satani, izi mbaraga zikandagira iz'imyuka mibi, izi mbaraga zikandagira iz'abadayimoni. Akira imbaraga z'umwuka wera, akira imbaraga zitegeka, akira imbaraga z'alatrasavabo. Imana ishimwe. Nari ngutangarije ngo wakira izindi mbaraga, kuko Uwiteka igihe kirageze aje kumanuka n'imbaraga ku muntu wazimusabye. Ni ukuri Imana iduhaye ubundi butware. Yo Imana ishimwe. Hari abantu bari bafite ubutware ariko badafite ubushobozi, ariko igihe kirageze Imana iguhaye ubutware, noneho iguha n'ubushobozi bwo kujya urwana n'ibyo bintu, bwo kujya wihanganira ibintu biri kukugerageza. Warangiza habonefo ugakora mu bushobozi Imana yaguhaye, ukabwira ikigeragezo ngo wakigeragezo we. Imana yampaye ubutware, irangije kuma ubutware impa n'ubushobozi. Uhita ubwira ikigeragezo ngo ndagusohoye mu nzu yanjye mu izina rya Yesu, ngusohoye mu iduka ryanjye mu izina rya Yesu. Mbega usaba Imana woho ikintu usabwa ni ugusaba ubutware ndetse n'ubushobozi. Ibyo byose uzabitegeka bihunge. Nimusaba ubutware bene data, nimusaba ubushobozi. Ibyo nibyo mwari mwarahishwe, ibyo nibyo mwari mwarabuze, ariko Uwiteka aduhaye amakuru meza. Uwiteka aduhaye amakuru yizewe ko igihe kigeze cyo kuguha ubutware bwo gukandagira Abafilisitiya umaranye iminsi, cyo kuguha ubutware bwo kwirukana ibitavuga Imana mu rugo iwawe. Hepeto lala hatorebo fatasilebo. Amena. Reka ubwire nshuti nziza, igihe kirageze ngo Imana iguhe ubwo butware kandi guhe n'ubushobozi. Ibyo byose ubitegeke kubera ko ari Imana ibivuze. Imana ni data wa twese mwiza kandi ni inshuti yacu, twayibonyeho ibyiza. Iyi Mana igihe tugendanye nayo ntabwo yigeze idukoza isoni, kandi nawe ufite amakuru, nawe ufite ibihamya. Yo ntabwo yigeze igukoza isoni. Cya gihe bikomeye, cya gihe ubona byanutse, cya gihe ubona nta cyerekezo nta n'ubutabazi, Imana yarahabaye. Njye sinabikuvugira, wowe wabyivugira kuko bizi cyane. Niyo mpamvu nkubwiye rero n'uyu munsi ushima Imana n'ukuri, uzamurira Imana icyubahiro,
uvuga ati Mana ndagushimiye kumpaye ubutware ndetse n'ubushobozi bwo kujya negeka ibi bintu byose byari byarahagurukiye kundwanya. Mana yirukane tosava ibintu byose byari byarahungabanyije umutekano w'ubuzima bwawe. Imana ibyirukane kubera ko iguhaye n'ubushobozi bwo kubyirukana. Mana yirukane inasi n'ingenza mu rugo iwawe. Imana yirukane ubukene n'ubutindi bwinjiye iwawe. Imana iguha ubwo butware. Imana iguha ubutware. Uburwayi bwaraguhagurukiye, ubura icyerekezo, umubiri wawe wose n'ububabare. Ariko nagira ngo nkubwire ngo mwene data, igihe kirageze cyo kugira ngo Imana iguhe ubutware ndetse n'ubushobozi bwo kubwira iyo ndwara ngo ceceka. Indwara yibwiriza iceceke ive ku buzima bwawe. Ni ukuri hamwe no kwizera Imana, hamwe no kutasavarabo, Imana iguhaye ubutware. Akira ubutware mu maraso ya Yesu. Akira ubutware mu malatotele tasava. Akira ubutware umwana w'umuntu ataguha. Akira ubutware buturutse ku Mana Data. Ndashimira Imana igitanga ubutware ndetse n'ubushobozi. Hari ibintu byinshi tugenda dukandagiraho kubera ko Imana yaduhaye ubutware. Nanjye mama Joshua mfite izihe mbaraga zo gukandagira trosalabo uburwayi, bwo gukandagira ibindwanya. Hoya nta zindi mbaraga zindi kereka Imana labo imbaraga yampaye. Shimira Imana igitanga imbaraga rata. Imana ratosalabo imbaraga mudugudu ataguha. Imbaraga la wato teshala pofa. Imbaraga nini newa, imbaraga z'Imana. Izo nizo twirata kuri iki gihe cya none. Mwene data nagusabiraga kugira ngo nawe wuzure izindi mbaraga. Imbaraga zihamya, imbaraga zinevonetaya, imbaraga zirukana, imbaraga zinjiza, imbaraga ziremesha ibintu bikaremeka. Yo dushimiye Imana. Uzi ko hari igihe umuntu aba yasenze, warangiza gusenga ukaremesha ikintu kikabaho. Mwene da nagira ngo nkubwire ngo ongera wambare izindi mbaraga. Imana iguha ubutware ndetse n'ubushobozi. Nurangiza ugende hejuru y'ibikugenza, ugende hejuru y'abanzi bawe, ugende hejuru y'icyo kibazo. Tresala torala wabonefo yarabone tatuka sile trasava. Imana ishimwe. Nagirewe umugisha wo kubona abantu benshi bafite amadosiye mu nkiko. Numva Imana irambwiye ngo harimo abantu Imana iburaniye. Uzamurira Imana icyubahiro kuko wabyumvishe wowe. Mbonye Imana ikuvugira mu rukiko. Imana ikuvanyeyo neza kandi Imana irakuburaniye. Ibibazo byawe birakemutse. Imana uyihe icyubahiro. Ikindi mbonye Imana Data irengera uyu mubyeyi wari uri kubise wowe ugiye kubyara. Numva Imana irambwiye ngo dore byari byaranze, dore biri kwanga bikanga, ukazala trasalala bonefo ebonefo tasala kuta. Ariko numva Imana irambwira ata ngo igiye kusavabo, ngo ugiye kubyara umwana, ngo kandi haboneta, ngo ni Imana ibikoze hatalala kuta yetalabo. Imana hafonta kasibo. Imana ishimwe. Imana yizava. Imana amena. Imana yohereje ingabo nyinshi ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Kandi ugiye kuvayo amahoro. Nubwo umwanzi we yari yatanze ingabo nyinshi kugira ngo uzagwe kwiseta, ariko dushimiye yera yuko ugiye kuzana umwana mwiza kandi muzima. Imana ishimwe. Narindi ku ijambo ry'ubutware ndetse n'ubushobozi Imana yo mu ijuru iduhaye. Turategetse rero n'uyu munsi, muntu uri kundeba, muntu ukurikiranye iki kiganiro, Imana iguhaye izindi mbaraga. Imana iguhaye ubutware, bwa butware wari warabuze bwo kuvatarabo, bwo gucecekesha cya kibazo wari umaranye iminsi. Noneho Imana irabuguhaye. Kandagira mu izina rya Yesu, utegeke katika jina la Yesu, kuko Imana niyo ibyemeye. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Bene data password n'amasengesho. Nakala tota sava n'amasengesho. Iyo umuntu yinjiye mu masengesho akagera mu kirere cyo hejuru, akavala to sava, akagira n'ubusabane n'Imana, Imana iramugabira. Bana Imana yagabiye, nagira ngo mbabwire ngo ubutunzi yabahaye ni mu bufate mu bukomeze. Abana Imana yahaye gutegeka, abana Imana yahaye ibyo byose, nimushimire yera kandi mukomeze ibintu by'Imana mubikoreshe neza, kuko uyu mugabo azabahemba ntabwo
ntabwo azabagendamo ideni. Imana ishimwe. Ubwo rero bene data nagira ngo mbabwire ngo uyu mwaka ni umwaka wo kwegera Imana, uyu mwaka ni umwaka wo kugirana ubusabane n'Imana. Wewe utari ufite ubwo butware bwo kugira ibyo utegeka, noneho usaba Imana ibuguhe. Wowe utari ufite ubushobozi bwo kugira ibintu ucecekesha, noneho Imana nibuguhe. Ujye usenga ubwira Imana ati Mana ibi bintu bimpe, kubera ko Imana irabitanga. Ni ukuri igakora mu bubiko bwayo ikakugirira neza, ikabikora ku manywa. Haleluya. Dushimiye Imana ko Imana ari umutunzi mwiza w'imbabazi, ari umutunzi mwiza utajya ubura kugira ku manywa na nijoro. Murakoze cyane. Imana iduhana umugisha. Icyo mwifuriza no kugira ngo ujye mu mwanya neza usenga Imana. Nurangiza gusenga Imana, Imana iguhe ubushobozi bwo gukandagira inzoka ndetse na scorpion, kuko ibyagukandagiye nabyo ni byinshi urabizi. Ibyagukandagiye ni ibinyembaraga ku buzima bwawe, ariko Imana noneho ize nawe iguhe ubwo butware. Ibyagukuye mu mwanya, ibyakumeneye amavuta, ibyatumye ujya kure y'Imana, noneho byibagirane, wongere ukorane n'Imana neza. Niko Imana ivuze kandi niko ikoze. Imana iduhana umugisha. Ngaho rero sengana nanjye, kandi ni ukuri niwizera isengesho tugiye gusenga urasubizwamo imbaraga, uruzura umwuka wera. Imana iragushimiye kuko uri Imana. Amena. Igize avana, igize ikikora kandi ukagikomeza. Ngaho nukomeza ubane na buri muntu, kandi umuntu wese ubonye ubu butumwa ahabwa umugisha nawe. Ikiruta byose dushoboze kwezwa no gutunganywa n'amaraso ya Yesu. Urakoze kuri Imana yabyumvishe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane, ndabakunda. Byari Mama Joshua. Imana